barwemeza mirimo bakiri bato cyangwa burubyiruko ni imbaraga zitezwe mu kuzamura ubukungu bw'u Rwanda. Amasezerano yasinywe I Kigali yo korushya ubucuruzi ku isoko rya Afurika, inzobere mu bukungu zibifata nk'amahirwe akomeye ashobora gutuma abantu benshi biganjemo n'urubyiruko bahinduka abakire. Fulgence Sebahizi ni umujyanama mukuru mu isoko rusange rya Afurika yunze ubumwe, arasobanura amahirwe ari muri iri soko k'umuntu ibyazi gukora agomba gutekereza uko yabibyaza umusaruro mu bihugu bya Afurika. Iri soko rya Afurika noneho turifate nko kuba tugiye noneho kwaguka tukava mu bihugu bitandatu bya East Africa tugiye mu bihugu 54 55. Niba rero ubifashe gutyo, nawe ubwawe icyo wakagombye gutekereza no kuvanga ariko uyu munsi niba nakoze ikintu hano bikanga mu mahirwe mfite ibihugu 55 nta handi cyashoboka. Icyo numva twagombye kuba dutekereza ntabwo ari ukuva mu byo turimo, ibyo turimo dukomeza tubikore kandi tubikore neza, ahubwo tubikore dushishikajwe nuko ikibuga tugiye gukiniramo noneho kimaze kwaguka. Ikibazo gikomeye gikomeza no kubera benshi inzitizi iyo batangiye ubushabitsi ni ukutizihiza isabukuru y'umwaka batangiye, bivuze ko hari abatangira umwaka ukajya gushira abahombye. John Bosco Kalisa ayobora urugaga rw'abikurira mu muryango wa Afurika y'Iburasirazuba avuga ko ibihugu byateye imbere umuntu atangira business agakomeza gukurikiranwa aho atsikiye agasindagizwa kugeza akomeye ibikwiriye kwigirwaho. Mu bihugu byateye imbere nka za South Korea barakubwira bati dekature niba utangiye uyu munsi nyuma y'umwaka baraza banakagukurikira bigeze he ibintu byawe umwanya kugira ngo usubize registration kubwo baragufasha na kizanzitizwa akazi bakongera yandi mafaranga kugira ngo uzamuke. Rero iyo monitoring na evaluation no gukurikira urubyiruko birakenewe cyane, niyo mpamvu navuze ni PSF na Youth Council bagomba kujya bakorana izo nzitizi zikavaho natwe twabagira inama. Imyumvire ku Banyafurika n'Abanyarwanda by'umwihariko ngo igomba guhinduka, umucuruzi ntiyumve ko yakomeye kubera ko avana amakontineri y'ibintu hanze ngo nibashake uko bakora ibyo bakuraga iyo hanze kuri ngo bazaba nafite amahirwe kuko bazaba boruhirizwa ku isoko, ibizatuma bahangana bikomeye n'ibiva hanze kuko bitazaba byoruhirijwe nk'uko Fulgence Sebahizi umujyanama mukuru mu isoko rusange rya Afurika yunze ubumwe abivuga. Reka tubanze twumvikane ku kintu kimwe, buriya hari igihe abantu bibwira ko ubucuruzi ari ukuvana container mu Bushinwa ukaza ukanyanyagiza ibicuruzwa mu gihugu. Icyo ni nacyo kimaze kwangiza barwemeza mirimo benshi muri Afurika. Iri soko rusange rigomba guhindura iyo mitekerereze tukava kuri ya myumvire yo gukura ibintu byose hanze tukajya ku myumvire noneho yo kubihanga production. Wowe uvuga uti ibi bintu byose twabonaga muri Afurika bikorerwa he? Niba bidakorerwa muri Kenya, bikaba bidakorerwa I Buganda, bikaba bidakorerwa muri Nigeria, bikaba bidakorerwa muri Afurika y'Epfo, kuki ngiye ntabikora? Kugeza ubu ibihugu 55 bya Afurika bigomba guhurira kuri iri soko. Ibihugu kandi hafi ya byose byanasinye amasezerano yo gukuraho amahoro ya za gasutamo ku buryo mu gihe kitarenze imyaka 10 gucuruza muri ibi bihugu bizaba ari ukwishyira ukizana. Abareba kure ngo bashobora gutekereza uku kurenga imbibi bakabyaza umusaruro iri soko rya Afurika yunze ubumwe. Fulgence TV1.